Gabanya ubwoba, ubwo bwoba, mbwira ubwoba. Oh my God, bro. Oh my God. Gusa icyo navuga, Irinda n'indakiye. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se, kakwikaragira ku mutwe. Oh my God, bro. Bitesha. Papa, nyiranganira, se nari mbishaka. Akosha kuba mpaha neza ukajya ujya neza, nibyo bisigaye bituma umenyera. Urareba igipfunsi umubise. Mana yanjye, telefone yanjye ihise inameneka. Ibi byose ubitegwa n'iki? Ni kwa gicucu, ibi byose ubitegwa n'iki? Papa, rwose mbabarira, urabona ko ndi mu myitozo. Wiki uri mu myitozo? Uzabe Michael Tyson se, urebe ukuntu gasa. Nshobora kutazaba nkamukinyira uko uvuga w'icyamamare, ariko nkazarwanirira igihugu ukuri nabishoboye, njye naza kuta abantu. Imitsi gusa. Oh my God, bro. The Bluetooth device is ready to pair. The radio mode. Mu gitondo saa 1, umwiza agiye ku isoko, nanjye ubwo papa anuma guha isoko, kandi sha wihute, wihute. Irinda n'indakiye. Ibyo Hari aho ugera ibintu bikagucanga se, mu kakwikaragira ku rugendo mutwe. Rwanjye nahuye na sandari, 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 sandariri, sandari, sandariri, sandari, sandariri, sandari, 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 sandariri, sandari, sandari, sandari. Bluetooth device is ready. Twari twaraburanye rwose, ubona tugacishije. Andi makuru se, musaza? Natwe turakomeye, urebye ibintu nta kibazo. Mwese imvura ibageze? Yamaye data, imvura hano iragwa. Ha. Imvura hano iragwa, twebwe twarumiwe da. Ha, inkubi iwacu ziri gukubita abantu. Aya Ubu ngubu bamaze gushyingura umuntu, inkubi zikubise mu Yesu kanya. we, kariya karere kanyu kukigagira inkuba we? Sha, umva, ni birebire kabisa. Ziriya nkuba z'iwanyu ubona zitewe n'iki? Ntihatari. Narumiwe rwose. Ziriya haba inkuba, njye narumiwe. Ewe, ntabwo ubizi. Noneho ubu aka kanya ntabwo uri kubona ko mvuye gushyingura, ariko Ye, noneho uciye hano unaza Ni ngombwa. uvuye gushingura. Ndavuze ati ntabwo nahita kuri mugenzi wanjye ntamushuhuje. Yamaye nka data. Ndavuga ati, Oh my reka. God. Ntajya ukuri, nakumigwa. Ibi ni ibiki epa? Ase nanjye ndavuze ati ibyo njya mbabwira, ntabwo nanyura ahantu ku kayira ngo usize mu mwanya wanjye ntamushuhuje. Oya, ariko nibyo. Nibyo rwose. Ah, na usibye yuko nanjye hano mfite ibibazo rwose. Haya, hari akana kitwa Rongotani kamereye nabi, kamereye nabi rwose. Ndakubwiye ati sinkiryama, igihe cyose kaba kari kuzunguruka. Mbonye kanyuzeho n'ibikapu, karambwira ngo hari ikintu kagiye kureba hariya hirya, sinzi nimba Uzi ari ko duhuye? Murahuye se? Amaye nka neba atari Rongotani wawe rwose. Muhuriye hagana hino? Kariya kana turahuye hariya haruguru gatoya, turahuye. Ha, turahuye, arambwira ngo agiye mu gisirikare rwose. Turashize none. Reka nizere ko uri gukina. Ntabwo rwose Rongotani yata umusaza hano muri uru rugo rwose, akazi kakanyica, Rongotani ari bufashe, ntabwo bibaho. Ahaha, nge umwana wawe turahuye, ateze yihuta, duhuriye mu rundoyi ngo aragiye. None ni gute uri kumakanya ko se taba agiye mu gisirikare? Ninjye niko ambyera. Ntabwo bishoboka, Rongotani akana nk'umusaza, nk'umukambwe udafite hepfo na ruguru, ntaho ufite rurengera, ari nawe unyitaho. Ubuse nzajya njya gutasha, nzajya njya kuzana inkwi, nzajya njya kwikurira ibiti nk'inkende? Ubu si ibyo bintu byose nzabishobora? Rongotani umuca nyina akaba arantaye, ntabwo bibaho. Ndahamagaza leta, nahamagaza polisi, najya ku binyamakuru. Induru hose hose ngereye, ariko uriya muginga mubone. Ntabwo bibaho. Umva rero wa mubyeyi we, rero njye nari nje kugusura, sinari nzi yuko ufite ibyo bibazo nk'ibya nyina wa Bizuru ngo uri kumpura ibyo bibazo. Genda urabeho, ngenda agiye. Ntari bigoze, ariko Rongotani nimufata, nimufataho, nimugufasha, nimugira uti. Ha, aho yangiye rwose ntabwo iyo mibare yavamo ahubwo. Genda ajya kumurogesha. Reka mfate agatelefone kanjye, ahubwo ntaza kukibagirwa. Ahubwo urabeho, urabeho, ndagiye, ariko turi kumwe. Ariko munshakire rwose. Ese nta nimero za nuza za Katongo ufite? Ntabwo nazibura rwose. Umumpamagarire andebere mu mujyi, ndabizi kuko akunda gukorayo. Genda. Arebe yuko yafatira kariya gahinda. Genda ziguhe, ndaza kumuhamagara. Sawa sawa, turi kumwe. Ntari bibi. Rongotani we! Hari aho ugera ibintu bikagucanga, ese bikakugera ku mutwe. Turashize none. Oh.